Don't want peace. I want problems always. Jesus! No, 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 no. Dore ko yenda kwica umuntu. Papa, ubufaranga akoreye bwose ni ukubujyana mu nzoga. Ubu abona umuntu azabaho gute? Igihe nzigira mu bushumba njyewe, ko ndi kubona ibintu byaha by'indambere. Uko ko umuntu azabigenza ate? Ubu se umuntu aziyahura azabigenza ate? Riko sha, uri kuvuga ngo iki wowe sha washare wowe iki cyana wanyana y'imbwa, uri kuvuga ngo iki sha, eh? Nawe ubu papa, ubu ngubu ubona umuntu azabigenza gute? Uri kuvuga ngo iki? Ubufaranga akoreye kujya kubwinywera. Ziba nyoko se, si we uba wateye ibi byose? Mpereza amafaranga 5000 agahaha inusu y'umuceri. None se uyobeye ko twishyura ikodi inzu tuba? Nta mwana unywa inzoga buno. Nta niyo nshaka. None se niko matema ase n'ababyeyi barago ngo na nyoko yarabyaye umuntu yitwa Matemane, nenze ko nzabyara Perezida Kagame ni Matemane. None se wowe wanze kunyigisha? Ako wacyana usigaye umenyera ku nzoga yanjye wowe, eh? Aho sha, kuki wagira ngo uri gukina inkinamico wowe uri gukina comedy wacana wowe? Zakwe ukuntu, eh, nta mazamu wacana. Nyoko yagiye he? Ugiye gushaka akazi. Akazi se kiriya irangije buriya irakabona? Ah? Nyoko nawe mana nzamwica, mbamona nzamwica nje. Yagiye gushaka akazi kwande? Kwa Kagwera. Kagwera piramu kabande ako uvuze ngo? Yagiye gushaka akazi kwa Kagwera. Kagwera buriya muvuna muheto usambanyirizaga umugore, eh? Yagiye mu gitondo. Umwana we niwe bigeze saa 9 umugore ataraza, ahubwo naza araza icyo kimwe cy'ibishimbo nabyo by'imiteja. None se wowe iyo wakoreye wayashize? Si wagiye kubaka igifundi hariya hepfo? Wa mwana we, ntazaba umugabo batwambuye aha hepfo, ari akagabo bita Zubaha ni akambuzi batwambuye. Amafaranga wanywereye wayakuriye? Sha, umuntu uzageze aho ashaka gusinda bura gusinda. Wa mwana, uri umwana uzabimenya. Jya kwikopesha kwa Suruduwira umugati yo kazawishyura, yarababyaye ngo mbare. Ejo bundi yabahaye n'ibirayi mwabuze ayo mumwishyura. Asha, usigaye unca mu ijambo wa mwana we, eh? Oh, no, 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 no. Umva, reka nkubwire, kanijye ku kabari ndagaruka sange uracyantera hiti wowe na nyoko murage wanyu. Aha nakubwiye iki? Njye kwishakira aho ndabona ibiryo. Yemwe yemwe yemwe, ako mana yanjye, muzabigenze ne koko? Icyo ni cyane weka gukomanga inzu yanjye koma nyoko. Ariko sasa tukampa amafaranga yanjye, ngewe uzajya uba mu nzu yanjye utampa amafaranga, ibyo bintu bibaho? Icyo ni cyane uzi ko ari landlord. Ni wowe wari uje kutwishyuza? Niwe. Noneho turabesha ngo iki? None se amafaranga wakoreye wayashize? Ah, rakabanyana y'imbwa nayo kunsakuriza. Landlord aba yatumereye nabi. Ubundi iki kibuti nk'icy'ingurube cyareba yisuza, ntago ngo yakiduherana ubuntu ngo tube tukibamo. Akabyiki ni ikibuti byo pe. Umva se, tujye kuganira, ndamubwira ko nyoko ndaza kumuha nyoko iminsi 2 araza kutubabarira. Meze bite mwa? Sawa. Ese Randiro? Yego, ndakumva nyakubahwa. None se wowe ko wisuza nabi, harya ubu maze amezi angahe ntakwishyura? Amezi ngira ngo agera mu mezi 5 utanyishyura. Aca wewe, amezi 5 gute?